Yes, reka nkomeze kubifuriza ibihe byiza. Cyangwa nk'uko muri kubibona, ndi kumwe na Senderi w'i Kanombe, akaba ari umwe mu bafana beza bakomeye cyane b'ikipe ya APR FC. Tugiye kuganira, tugirane ikiganiro by'umwihariko, ikiganiro kiri buze kugaruka ku ekipe ya APR. Turebe match mwakinye, ese turebe match muri kwitegura Polisi, muri kwitegura mute? Ngwaye ikaze, Senderi w'i Kanombe. Nkunze ikibazo cyiza umbajije. Nkanjye Senderi w'i Kanombe, iyi ni derby y'umutekano igiye kuba. Umupolisi ashinzwe kurinda abaturage n'ibintu byabo, umusirikari ashinzwe ubusugire bw'igihugu. Ni ukuvuga ngo iriya finale ifite icyo ivuze ku ngabo z'igihugu n'abafana b'ikipe ya APR FC, ariyo yitwa nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu, yareba mu izamu inshundura zikanyeganyega. Intsinzi, umurava, intare ntabwo ijya isinzira, urimo urayireba. Niyo mpamvu uyu munsi mwabukereye mwaje gufana Mamelodi, mwitwaje ngo Al Hilal yambara nka Rayon. Icyitwa ubururu bwose, aho nabusanga, aho kubujya inyuma najya inyuma ya Satani. Icyitwa ubururu bwose. Siporo ngo ni shitani. Aho gufana rero nafana shitani. Ako shitani yayogoje isi, bishatse kuvuga ngo na Rayon Sport ishobora kuba yarakuyogoje. Hoya, ntabwo yanyogoje, kuko ntacyo turwanira. Mu myaka 4 ntabwo irareba mu izamu rya APR FC. Intwaro ufite ugiye kujyana muri iki gikombe cya Heroes, navuga ko mwageze finale, nicyo kintu wenda navuga ngo congratulations. Ni izihe ntwaro zikomeye ugiye kuba umanukana mu kibuga ejo bundi ku cyumweru kugira ngo ukubite n'abari aho bari bafite? Naguha 11 nonaha, 11. Washyira Pierre mu izamu, bo gashyiramo kuri kabiri mwashyira Gilbert Kagege, kuri gatatu mwashyira niyo mugabo Claude kapitene, kane. Bo muri défense ngashyiramo Yunusu, nubwo Kerema yagiye, ariko umusimbura w'umutoza niwe ushobora kugira ute guhitamo. Hagati ngashyiramo uwo bita Ronald Sekiganda. Aha, bo ku munani ngashyiraho Mamel Dao. Mohamed Dao. Technicien Andreas Iniesta. Kuri 11 nkanyuzaho Barafinda. Kuri karindwi nkanyuzaho Sheikh Jibrin Watara. Sheikh Jibril Watara. Ku icyenda ngashyiraho uwo bita Robert Lewandowski William Togi. Ikipe nkaba ndayidanangiye. Ukumva rero iyo ngiyo izatsinda Polisi? Cyane. Icyizere ugikurahe? Icyizere ni uko APR umutoza ubona ko yahinduye ibintu byinshi. Ariko Polisi umenye ngo si nka Rayon. Polisi ni ikipe itazi gutwara igikombe cya shampiyona uko kigize ute uko Ihagaze neza uyu munsi wa none, ubyibuke neza. Ihagaze neza. Ndakubwira ngo ntabwo utega imodoka ikiziba. Bivuze nka Senderi Kanombe, ntabwo utega imodoka ikiziba. Nagapfa umujura nyir'umurima azapfa walayi. Mwebwe muri kwitwaza ngo murinda ubusugire bw'igihugu, abapolisi bo ntibarinda umutekano w'igihugu? Abapolisi bazaba bagiye kurinda abazunguzayi, barimo bareba uko mu muhanda abagenzi bameze n'ibintu byabo na traffic, ibikapu byabuze. Murareba aba bantu bose bazaza baje kureba ikipe ya APR FC. Mbere yuko tuza kujya wenda ku butumwa ushobora guhereza uwitwa general, akaba ari nka perezida navuga w'ikipe ya APR, sibyo? Ni iki kintu nk'abafana muri gutegura, sibyo, muri gutegura cya danger gishobora kuzabafasha? Ngomba kuvuga nabanje guterera afande CDS salute. Rwose igikombe kigomba kujya mu bindi, imvura igwa cyangwa ibyange, igikombe kigomba kujya mu bindi. Se mama, ko abakinnyi ba APR bose amasezerano arangiye, murajya he noneho? Amasezerano arangira ku muntu udafite icyo gutanga. Amafaranga arahari, ni ubwatsi. Twebwe nibadushimishe, naho amasezerano agize ute, arahari, n'amafaranga arahari. Aho nimwabonye mwiba Super Coupe mukagira ngo Oya, Super Coupe nta mukompita dufite, kereka nk'ubu iyi Mamelodi n'abayizanye muri shampiyona y'u Rwanda n'iyi Al Hilal, nta muntu dufite w'umukompetisiyo uri ku rwego rwacu. Bijyanyije na Al Hilal hano? Cyane ahangaha. Kandi mwaranganyije. Twaranganyije, ariko turacyayifite n'ubundi. Arikwishe. Oya, nta kunyica, nta kunyica. Aha noneho kugira ngo mbe nazana undi, ubutumwa ku mufana wese w'ikipe ya APR. Umufana kuri ikipe ya APR, ubu nonaha hari itangazo risohotse. Twari tuzi ko match izabera ku Mahoro, ariko mbonye bayisize kuri Pelé. Umufana wa APR wese naze yambaye umukara n'umweru, n'udafite jezi afite umukara n'umweru. Icyo nzi cyo, tuzatahana ibyishimo. Nibaze dupfukira sitade kuva ku munota wa mbere, dufana, dufana, dufana kugera ku munota wa nyuma. Igikombe tuzagitwara, tuzagishorongi tumeze neza. Mwikoreye igikombe. Cyane, tuzagitwara kijya mu bindi. Abaturage b'Ishorongi noneho bitegure guserebura. Bitegure, tuzamukura musozi wa Shorongi tumeze neza, ari umukara n'umweru. Abafana noneho, ubwo bwari ubutumwa ugeneye abafana. By'umwihariko ubusabe ku ikipe ya APR, ubusabe kuri perezida w'ikipe ya APR, ni iki mwamusaba nk'abafana uyu munsi wa none? Ngo icyo nasaba ubuyobozi bwa APR si byinshi, kuko basanzwe babikora, n'ubu barabikoze, ekipa imeze neza. Urabona bahaye abakinnyi Noheli, babaha ubunani, n'abafana natwe baraduhaye. Ni ukuvuga ngo yaba umufana, yaba umukinnyi, yarabibonye, motivation yose. APR igeze iha abafana ubunani? Ego, ku Mana yawe, ubunani twarabubonye. Umufana wese yabonye ibahasha ye, yabonye ibahasha ye. Nushaka naza kukwereka n'amafoto. Icyo nkangurira na fan club ya mbere, zone one, zone one igomba kuza, ingoma nyinshi, imirisho myinshi, twambaye mu muco wacu uko dusanzwe twambara, tukazara kuri Kigali Pelé. Igikombe tuzagitwara, imvura igwa cyangwa ibyange. Senderi Kanombe ndabitangaje, igikombe kizajya mu bindi. Senderi Kanombe, reka tugushimire cyane, by'umwihariko tunakwifurize intsinzi, mutware igikombe cya Heroes, mutware Super Coupe yamaze kuhagera already na shampiyona. Se yo urabona shampiyona yo bimeze bite? Shampiyona ibyo ni urucabana, igikombe kigomba kujya mu bindi. Ngo ni ya shampiyona mutwara mwayibye ariko. Twatangiye nabi, ariko ubu ngubu tuzasoza neza. Ngo twibye? Mwibye ngo shampiyona. Ese ibikombe 20 ufite, kuramo ibyo muvuga bibye, noneho ubare isigaye. Uriya ngo abareyo ngo ntabwo bajya bemera ko hari igikombe mwatwaye. Iyo kipe rero iyo yimbajije, uba ugiye kuzura akabuze. Iriya kipe yavutse muri 68, yabatirijwe muri 68, utanyobye. Yavukiye i Nyanza, ibatirizwa ku cyuzi cya Nyamagana i Nyanza mu Gakenyeri. Umwami ayiha inka barayirya, ntibaha n'abagaragu b'umwami ku cyuzi cya Nyamagana. Rero amateka bahakoreye niyo akirimo abakurikirana, niyo akirimo abakurikirana. Igikombe kirataha byanga byakunda, ibyabo twebwe ntabwo tubyitayeho. Abasifuzi ariko, ngo abasifuzi ngo kubera yuko batakibira APR, ngo byakomeye, basigaye babahana. Ubu ngubu abafana mwagize ubwoba ba APR. Kuri Emireke ntabwo batwibye, ntiwabibonye se? Ntabwo batwibye. Rutsiro se ntabwo yatwibye? Ayo ni amanota angahe? Saa tandatu ane yagiye yose. Ubwo ngubwo uragira tubigenze gute ko? Reka tugushimire cyane. Ngo murakoze cyane. Nyibutsa iyi YouTube. Iyi YouTube yitwa Vibe Stock. Ndaje nyiguhe mu kanya kugira ngo ukomeze unayikurikire. Iyi video ndaza no kuyigusharinga rwose. Senderi w'i Kanombe, umwe mu bakunzi bakomeye b'ikipe ya APR. Ndakubwiye ngo ndabwira abanyamupira bose bakore like, bakore ibintu byose bisabwa kuri YouTube. Iki ni ikinyamakuru cyizewe kandi gifite gahunda cyane rwose. Babikoreho nona niba turi live, bakora ibisabwa. Ndashaka ko uyu munsi turara 5000 bigiye kuri YouTube byuzuye. Senderi Kanombe barara. Abafana ba APR, mubitwereke. Niba uri umukunzi w'ikipe ya APR, udutima ubitwereke. N'umweru n'utudarapo tw'umweru. Kandeho ibayita baro. Tuzanahure kandi tuzanahure kuri finale. Noneho Asante sana kabisa. Noneho Amerika ukirisha umunani. Ari ku 10. Ariko 10. Ubwo dukora ikipe imwe, turi abashuti, ariko izwabwe ngo memeri dawo bakina 8, bro. Ibyo bintu wabyemeye? Wabyemeye? Reka uraza kwibona muri comment. Reka nkwize ukuri, ibintu yakoze byose nta kintu mpinduraho, ndendura imyanya ibiri iyihe ngo yice umuntu. Memeri dawo ku 10, Ruboneka ku 8, Dawuda ku 8, 6 Sekiganda, Ruboneka hanze. None ntabwo nyagenda. Oya, turi inshuti, umbwire ngo nibyo cyangwa si byo. Oya, akoze nikosa. Umuntu we n'umuntu ukosora biba bikwiye. Nanajya nubwo Aragenda ariko. Oya. Aragenda. Confirmed. Ari bugende. Confirmed. APR igiye kumemba 5000 byuzuye, iramuzamura sari buri ni kuri 3500, igiye kumuha 5000. Karema avuze ati ni umwana w'igihugu, ntawe najya, ni umusirikare. Ntabwo nyagenda ndatanze nomero yanjye kuri YouTube. Gatange. Abadiaspora bose, iyi ngiye gutanga ni nomero ya Senderi Kanombe, yayandika niba bikunda. Ndibuyandikeho, humura, ni gukiza. 078 26 60 372. Ya saksa. Noneho iyo ni ya Senderi Kanombe, ibaruyeho Joseph. Nyabuneka abadiaspora, ni umukunzi wanjye Senderi Kanombe, turabakunda, mukore umuti, murakoze cyane. Ubwo se wananiwe? Ubu se ko ugiye kuzifata?